nongeye kubasuhuza abakunzi ba Penja TV bakaba bari kubagezaho amakuru ya showbiz agezweho mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Ikiganiro The Continent Live mugiye kugezwaho nanjye The Benjamin K and me mugiye kuja kuri Penja TV. Uyu munsi bakorera ubusesenguzi tugendeye ku umuhanzi The Ben yaganiriye n'umunyamakuru wo ku gitangazamakuru Igihe. Umuhanzi The Ben yagize byinshi atangaza, ibyo natwe tuje kubanyuramo muri make tubabwira tunabakora ubusesenguzi bwimbitse kuri ibyo bintu. Umuhanzi The Ben yavuze yuko ikintu cya mbere cyabanje kubagora ubwo yari kugana n'uwo munyamakuru ku Gihe. Ikintu cyabanje kubagora ni igihe bavaga mu Rwanda we na Meddy bakajya kuririmba bakajya kuba hehe muri Amerika. Icyo kintu cya mbere cyabanje kubagora kuko ni ahantu bari bafite bakora umuproducer bakorera indirimbo, studio z'Iburayi ziba zihenze, ukora ku studio y'Iburayi uyikodesha ku isaha, wishyira ku isaha. Ubwo nimba baramara muri studio abanyarwanda benshi usanga n'umunsi wose bamara muri studio, ubwo nimba umaze amasaha 7 ubwo yose urayishyura. Kandi mu Rwanda wishyura producer bisanzwe nyine gusa wakwemerera nawe kwishyura inzu, ariko Iburayi usanga rero umuntu yajya agakora studio gusa nta mu producer urimo, wowe ukagenda ukayikoresha ukishyura ku isaha, ukishyura cyane umuntu urawukorera repeat cyangwa ikintu cyose ushaka gukora muri studio. And The Ben yavuze ko icyo kintu cyabagoye cyese kinatuma bahita bajyana umuproducer wa mbere mu Rwanda, nubwo yageze igihe ubu ngubu akaba atakibirimo, bamwita Lick Production. Abantu benshi baramuzi bakurikiranye ibihangano bya mbere za 2012 9 kariwe mu producer wari uyoboye ku ruhando nyarwanda mpuzamahanga nyarwanda, korera abahanzi bakomeye mu Rwanda, wanagize nuko kuzamura abahanzi benshi mu Rwanda. Ibyo umuhanzi The Ben yavuze ko iki kintu cya mbere cyavuye mu muziki. Kiri kintu yavuze cyamucenginze ni igihe bwa mbere yagiye kwinjira mu muziki bitamurimo, washaka kwigumira muri gospel. Alex Muyoboke manager w'ibihe byose akunda kwita Fada wiwe wa gatatu, katari manager we nk'uko bakunda kubivuga bo, yuko hari igihe cyageze hanzi The Ben ubwo bamuyoboka ariko muzana muri industry ya music kuba yaba umuhanzi yabakaniye wiwe atabishaka namuye, dore ko nawe atabishakaga nubwo ye baragiye kumwaka mama bakamubaha, bagiye muri studio bakamwira recording akabyanga. None umunsi we baravuga ati nta recording ntabwo uri busohoke mwa. Yatinyaga ngo yavuze yuko yatinyaga Muyoboke yari azi ko ari umusirikare, gutyo ahita recordinga indirimbo Amaso ku Maso, nubwo atari iyo ndirimbo yavuze yuko yahereyeho. None iyo ndirimbo Amaso ku Maso ikintu gitangaje ntabwo yari yakorari yaririmbagamo. Ayirikodinze irasohoka iba mega hit, none nyirayo arayumva, babanaga muri korera warayanditse amwanga ati basaga hazamo akantu ko kutumvikana, amwanga ati wowe andika indi ndirimbo none ndagwa collabo, bakora indi anakora na collabo n'uwo muntu iba nayo mega hit kuko yinjiye mu muziki. Umuhanzi The Ben baganiriye n'uwo munyamakuru aramubwira amubaza ngati ukunda abagore bameze ute cyane, iki kintu ukunda ku bagore. Arambwira ngati ikintu nkunda ku bagore, nkunda abagore bameze nk'uwanjye. Amubajije kuri Remana Makuru, aravuga ko Remana Makuru ari umuntu w'umusazi, ariko abantu benshi bakunda kubona ari karume, ngati ngo ni nka mushiki we wundi. Hanze The Ben bamubaje no ku by'abana yabyara, aravuga ngo ati hagati ya 4 na 5 nibo bana yumva yabyara. Avuga yuko niyo bibaye ngombwa yuko ubundi ngo abafite isaha imwe
agomba kumarana n'umwana we Luna isaha imwe ku munsi. Ati hari n'igihe ajya afata imodoka agiye guhura n'abandi bantu bakamubwira ngo ati umwana we arabyutse, cyangwa akasubira akihanganisha abo bantu avuga ati mwe mwitonze ndaje, hari akabazo kabaye kakajya akabanza agahura n'umwana we. Urumva ko ari urukundo akunda umwana we Luna. Hanze The Ben yakomoje ku by'igitaramo afitanye we na Bruce Melody, yavuze yuko ari ibintu byiza, cyane cyane yabanje gutanga urugero ku byabaye muri The New Year Groove yatangije umwaka, avuga yuko ari ibintu byiza byo kubona bizibukwa mu mateka y'umuziki nyarwanda yuko abahanzi babiri bahedinze umuziki nyarwanda we na Bruce Melody na The Ben bahuriye ku rubyiniro. Abahanzi bazaba bakizamuka mu mateka bazaba babyiga bavuga ngo ati aba legend ba mbere babiri b'u Rwanda twari dufite mu myaka ya 2025 Bruce Melody and The Ben bahuriye ku rubyiniro. The Ben yavuze yuko imeze nka The New Year Groove igikomeza nubwo atari ko yitwa, ariko ibi bitaramo bafite we na Bruce Melody guhuriramo ari ibitaramo byiza, akangurira abanyarwanda kuba babihuriramo, kuba baza bakabafatanya bakabasapotinga, bakazamura ibendera y'u Rwanda, bakimana u Rwanda, indasi nyarwanda. Akaba avuga ngo ati umuntu wa mbere yumva yahura nawe akamushimira by'intangarugero ko ari His Excellence Paul Kagame, kari umuntu wa mbere yumva ashaka kuzahura nawe akaba yamushimira by'intangarugero, akumva ko bakicana igihe kinini. Niyo muntu yumva bakicana igihe kinini akaganira nawe akamubwira imvamutima ziwe. Manzi The Ben Mugisha Benjamin, gukora subscribe kuri Benja TV kiganiro The Continent Live muri kucya kuri Benja TV muri uyu mwanya. Nubwo bateye batangaza amatariki yigiye igitaramo cyangwa ahantu location cyane cyane zizabera, igitaramo cyabo mu nce zitandukanye igitaramo cyabo kizaberamo, kari gukangurira abanyarwanda kuzaza kubasapotinga. The Ben bamubaje ku byo kuba yakorana indirimbo na Bruce Melody, avuga yuko mu gihe bakiri munsi y'ijuru bakiri ku isi nta kidashoboka. Hanze The Ben yateguje album cyangwa EP extended play, umuzingo mugufi w'indirimbo yenda gusohora soon as possible. Murabona adutayemo izindi banga. Manzi Mugisha Benjamin aka The Ben yateguje album nshyashya, afite uburyo ashaka kuzayimurikamo ayisohora, n'ibintu by'agaciro. Kiganiro The Continent Live nka muri kujya kuri Benja TV, ikiganiro cyacu nakagaruka. Ciao ciao.